Yewe, iyi myenda ni myinshi, ifite ico. Umva, igihe twameseye iyo mbimenya ntabwo nari ndaza kubasura. Umva mbese, ubwo se ngewe iyo ngize iwanyu ko ntinubira imirimo yose mu nzu, ubwo se ubwo ino myenda koko ubwo urareba ari myinshi? Ntabwo ari myinshi, ni uko ari ubunebwe bwawe. Urabizi ko iyo ngeze iwanyu iriya mbuga yanyu ni ngiyikubura aba ari minini, kandi kuba reba iriya nzu yanyu ukuntu ingana, ni ngiyikoropa, nkoza ibyombo cyangwa nanjye iyo ngeze iwanyu ndakora pe, nanjye ugomba kumfasha. Cyokoza pe, aho urantsinze, uri inyangamugayo, ahubwo sinzi impamvu. Karame. Chéri, nari ndi mu rugo. Mm? Aka. Ukaza se? Nari ndi mu rugo njyenyine, ariko nanone dani nawe kuza. Ahubwo njyewe nari ndi kwitegura ngiye kuza. Nari ngiye kuza kukureba. Subizi se? Sha, twongere twishimane. Erega ni wowe urenze ubundi. Uvuga se umugore, se umugore, umugore ko nta kigenda sha, umubona mu magutiya ubona utameze nk'abakecuru, wowe ubona hari ikigenda. Ma inka data, turashize none. Nicyo nkwemerera rega, wowe wansubije mu butoya, nawe ngiye gusaza imburagihe. Yewe. Si ngibyo? Si ibyo tubabwira. Nyine wowe genda uze gutunganya, uze kubitunganya hakiri kare, nurangiza wowe nizere ko Kakubayeho. urabigenza neza nka cya gihe nyine twabonanye. Yampaye inka ruzandekwe, turashize. Oya, amafaranga arahari, amafaranga arahari. Ni wowe ndaje nyagushyirireho, nimara kuyagushyiriraho, nimara kuyagushyiriraho. Oya, ntabwo bigoranye, ntabwo bigoranye, ibyo ngibyo ntabwo birenze. Ngo igihe kimwe irakirigata, sinshobora kukirigata ikintu nk'iki nubwo nabyaje uruntu rusa ni toka satani kwa jina la Yesu. Turashize. Ibyo ntabwo ni akantu gato, tuzi ko ntacyo nakwizeza se. Ibintu ntabwo bikaze, ibintu ntabwo bikaze, amafaranga ntabwo yabuze. Njyewe narakubwiye ngo nujya unkorera ibintu byiza nanjye nta kintu uzamburana. Urabona atari satani. Wamburana iki ariko ko nanjye ntacyo nkuburana? Ubundi ni wowe mugore, aho abandi abagore babiri zereka reka nawe. Ngeza ibyo birayi byawe uvugana nabyo isaha sande bizengekera uvugana nazo neza. Guys, ndagushimira cyane wowe ugejeje kuri uyu munota warebaga iyi filime, ndagushimira wowe wakoze subscribe ukaba udahwema kudukurikirana buri saha, buri segonda, uduhoza ku mutima. Ndagushimira kandi nawe utureba wicecekeye ntukande subscribe, gusa icyo nagushishikariza ni uko wayikanda kuko tubateganyirije byinshi. Hanyuma rero iyi filime, siga wanditse muri comment utubwire uko wayibonye, utubwire icyo dukwiye guhinduramo, utubwire kandi n'icyo dukwiye kongeramo. Hanyuma rero ndagushimira kandi mbikuye ku mutima, ndahari ku bwanyu kandi ndabizi yuko munkunda kandi nanjye ndabakunda, niyo mpamvu ntateshuka kubagezaho ibyiza nk'ibi ngibi. Ndagushimira rero, tubonane muri video itaha.